Reka mbacire umugani ubaganira kariho reka mbacire umugani namwe muvireho reka mbacire umugani ubaganira kariho reka mbacire umugani namwe muvireho reka mbacire umugani ubaganira kariho reka mbacire umugani namwe muvireho Reka mbacire umugani ubaganira kariho reka mbacire umugani namwe muvireho ntero umugwi wanje gatero umugwa handi umuntu n'ingundi yazanye ibya demokarasi ngo umuntu wese n'ingundi ntero umugwi wawe gatero umugwi wanje ntero umugwi wanje gatero umugwa handi umuntu n'ingundi bihe hakibivuga intari mutera urwara bihe hakibivuga yemewe intari mutera urwara imutambi kurwara warundi rurahugogo iruti kuramujisho Oriranagana, Mazuma mini shamba, aha muri nyamaswa, icegereje inyamaswa, unazibaye ibikange, ahamagara gakwavu, ngo kagabanye inyamaswa, kaba kamwe karacenga, kihinduranye n'imishi, njye uko nzigabanya, uratwara uruhande, mazuru undi muhande, uranabana basiga, njye uko nzigabanya, uratwara uruhande, mazuru undi muhande, uranabana basiga, ibihugu. mukomere cyane ndabaramukije no mukunzi wanyu mako aka kanya rero ndagira ngo tuganire kandi tuganire nyine nta ngingo mfite igaragara ariko turaganira uko byagenda kose turaganira nko ku bintu bibiri turaganira ku buzima bw'abanyarwanda nyine nkuko bisanzwe turaganira ku bijyanye no kwibohoza ku bijyanye no gukaza umutsi gukaza umutsi tugashinga ijosi abanyamerika batwima ubushobozi bwo kwirwanaho ubundi tugakarishya amacumu n'imyambi kuko nta bundi buryo nta gihugu na kimwe ku isi kigeze kibohorwa nuko ikindi gihugu cyakimenye ikibazo ni wowe ugomba kwimenyera ibibazo rero nkuko bisanzwe biragaragara neza ko abanyarwanda twamaze gutinya cya kintu bita genocide kiraduhabura ariko kandi ni uburenganzira bwacu kubyanga nkuko nari mbibabwiye igikiriya ni kiryabareze kubera ko iyo udahusika n'ikintu y'ikintu utakigizemo uruhare nta mpamvu n'imwe umuntu aza akukikwemeza gusa ndababwira ko FPR bikoresha mu iterabwoba kandi benshi cyane iterabwoba ryarabafashe pasasa umuntu yari ari mu gihugu umuntu yari afite imyaka hejuru y'imyaka 15 16 18 tuvuga uko nguko abo bantu rero bahuye n'ibibazo kubera ko aho bari hose ku isi baravuga bati mfite abana mfite ibiki ntaza kuvuga bakambeshyira ibiki n'ibiki bigeze banshinja muri gacaca ari ibinyoma none kubwiye mpamvu rero ndicirikiye benshi cyane rero niko tubabona baciriritse batuje ariko atari uko batazi ikibazo
ahubwo nuko akantu kose FPR ikoze ibavuzeho murabizi neza itangazamakuru uburyo ryakoreshejwe murabizi neza uburyo aba barengerazuba bakoranye na FPR ariko FPR ikabikora mu nyungu igahita ibikora bwangu kugira ngo aba barengerazuba bataza kuyitamaza FPR gakora ibintu bimwe kugatuna mbwene abanyamerika n'abahanga abanyaburayi n'abanyabahanga ibyaha byose FPR yagiye ikora yibwira ko bitazwe bo babaga bari gufotora bafite satellite amafoto yose baba bayafite akavuga ati murabona ibyabereye hanga turabifite kubwiye mpamvu uri umukora ibindi bidushaka diamond dushaka zahabu dushaka ibiki n'ibiki mugire vuba eh kandi bya bintu turabisora tubishyire mu nkiko FPR rero nayo igakora nyine yigura ariko uko yakwigura kose ni twebwe tubihomberamo ibyo ngibyo ntabwo bitureba na gatsiko kamabandi yitwaje intwaro nkuko waundi yabivuze icyo rero kiri mu bibazo bikomeye cyane ku buryo ibintu bya FPR giye bizagira hanze abantu bazi isi yose iziyamera kandi nicyo kibazo FPR irwana nayo nimugire ngo hari ibindi irwana nayo kuko niba karasira ashobora kuvuga akavuga ati jewe mama yarabuze papa giye kumushaka nawe arabura muribaza ko ayo makesi ni menshi cyane kandi barayumva barayabitse ariko ikintu baravuga bati byagenda bite turabigira gute kandi n'uyu murengerazuba warubaherekeje niwe wabahaye misiyo kubera rwa rwango n'ubugoryi n'ubusambo basi batsemba abanyafurika barabamara ni ngicyo kibazo rwo twagize nicyo kibazo dufite kugeza n'uyu munsi ariko ndababwiza ukuri ko ibi twebwe tugomba kubyisohoramo iminsi maze ni imana yayintije iyisigaye ni imana yifite ntabwo araba hari ibintu hari inyama tugomba kwambura je ntabwo ushobora kunkangisha ngo ngo nuvuga ngo ndica mama wawe na papa wawe ngo no je nabanye n'imiryango y'impfubyi zitasigaranye na ruhi na ruhi iyo rero nimutse muri icyo kibanza nkajya hariya nkicara hariya muri iriya miryango mpita numva ku kababaro nagasangiye nabo nubwo bo babyumva kundusha ariko abantu nagiye mbana nabo gero kunkangisha kugira ngo ubohe igihugu cyanjye witwaje ko hari abantu banjye uri buze gufata bugwate hari imiryango yanjye uri buze kwica wabuze icyumara abanjye bamba ku mutima si ngombwa ku maso mu gihe igihugu gishobora kugira abantu baboshywe nuko karasira wanjye arafunze none nimvuga barahita bamwica no ntabwo tugomba kuba imbohe z'abacu bashimuswe ahubwo tugomba guharanira ko ibyo bitazongera niba uwawamizwe n'ingona urihanagura ariko ugahigana n'iyo ngona kugira ngo itazongera kugira gute itazongera kugira uwundi muntu irya ikirero nicyo kibazo twe twahezemo hari ibintu najyaga mbwira abantu babwira nti nimwohereza amafaranga mu Rwanda kubera ko abantu bakontrola amafaranga ni FPR nta mucamanza uba mu Rwanda nta mwunganizi uba mu Rwanda abantu bagahita bagira ya masantima tweza amafaranga y'idamange tweza amafaranga ya karasira tweza amafaranga ya cyuma kubera iki kubera ko abantu haraho bagera bakibagirwa neza sisteme bari kurwana nayo atari ubujije atarwa ngo ni ibiki ahubwo bikabarenga ibyo bintu nagiye mbivuga ariko Imana ishimwe ko bamwe bari kubyumva batangiye kubibona ntabwo tugomba gutwarwa ngo FPR tubohe itugire imbohe kubera ko cyuma ari hariya kubera ko rashida ari hariya kubera ko mushayida ari hariya noneho twebwe ngo tugabanye ubukana kubera ko ngo no suko bimeze ahubwo nta bandi bantu bagomba kurengaho kubahorera nicyo tugomba gukora ntabwo tugomba rero kugenda twikandagiye kugira ngo FPR itaza kugira gute itaza kubica nubundi yarabisha imitima yabakoreye iyica rubozo ibyo bintu ndabibabwira kugira ngo abari bagifite ingingimira nta kintu na kimwe FPR ugomba kuyingingaho intwaro ya mbere nkuri kintu nigiye ku Banyamerika ni ukwirinda wowe ubwawe polisi kaza ari ya kabiri
ko numara kwishyira ahantu hari danje ntabwo uri buze kubaza police jya ahantu wapanze wateguye bishobotse jyana intwaro yo kukurinda guko umunyamerika bayo nta munyamerika ashobora kugenda adafite na gakoresho na kamwe ari gaze agutera ari pilipili agupompa ari kagakoni ka mukita gute ntiza sinzi ikintu bakita kariya gakoni kamashanyarazi agukozaho ubundi ugafatwa namashanyarazi ara kabugita arutu tubunda turasa amasasa dakomeretsa ari amasasa yica nta munyamerika apfa kugenda ukungu icyo nicyo kintu cy'ambere nigiye ku banyamerika nicyo kintu cy'ambere nigiye ku banyamerika ni nayo mpamvu bubahana cyane kuko ravati namenye afite iki kuko izo ntwaro zose mbabwira ntabwo ari intwaro ugenda uteri yuko ushobora kubona arakantu kazinze ukunguko ukabona kanza ahantu karirambuye kabaye karekare akana twara mu ntoki turakora akana twara mu gakapu agakapu gato yako mu ntoki ntumenye ikirimo niyo mpamvu umunyamerika yubahunde niba mbeshya muzareba abanyamerika hafi ya bose bagendana ibikapu mu mugongo ibyo mu ntoki biki nibiki igikapu kiba cyuzemwe ibintu udashobora kumenya ngicyo kintu navomye ku banyamerika abo umugabo abo umusaza abo umugore abo inkume abiki ngabo banyamerika mbabwira abo nibo tubana nabo nabigiyeho byinshi ubuzima bwo kubaho nta miteto bagira nta mikino bagira haro twaganiye mubwira iby'iwacu arandi bambona ko ambonye mu nk'ikigo ryaranyihorera ku ntiyemera ko hari population imeze nk'uko nguko okay reka rero nge ku ngingo ya mbere ntabwo ndi gutsindeho kubera ko muri iminsi sinzi impamvu ndi kurondogora kandi ntabundi ntabwo ari ibintu byanjye sinzi impamvu ndi kurondogora muri iminsi ariko ngira ngo biravana nibihe Kangondo n'ikiboko kizajyaho Kangondo n'ikiboko kizajyaho mwabibonye muri Kangondo si ubwa mbere bibaye ariko niba hari umuntu w'ikigo rya mbere uriho wize kandi yize amategeko ni umuntu bita Ale Mukurarinda niba hari ikigo rya mbere kibaho mwumvise motifu yatanze mbabwiza ukuri u Rwanda rufite ibibazo ndababwiza ukuri ko dufite ibibazo bikomeye cyane ngo ahantu ngo se ngo hiswe muri banyahe ngo ari ahantu heza munyumvire mwumve motif genda kwishara mu bugarama urenge kwishara gato bakwereke muri banyahe genda ari mu bugarama kuri simira nusanga hari ikibazo hafite keretse izina gusa ahantu hiswe muri banyaye kubera ko abanyacyaro bavaga iyo ngiyo bakaza bagira ngo tuwarete n'iza ubuntu bagasanga amatuwarete yose arafunze nyiraye akayikomaho igufura ino abanyaye ko nta matuwarete yubatse ku muhanda y'ubuntu ni ukuvuga ngo iryo zina risobanura ko ari ahantu haba ari mu manegeka mumbwire niba tugifite abantu baza gucurika abandi bantu uku nguku gutya umuntu akaza umuntu ni umuvugizi wa leta ariko iyo leta ntishobora no gutora abantu bashobora gutekereza ukaba wazana n'akantu gashobora kumakinga sense mumbwire niba duhagarariwe n'abantu batekereza uwo mushoramari we azitwaza iki gituma ahindura ahantu hamanegeka kugira ngo habe hazima ese ni impuhwe yabagiriye ataba abantu bashobora gupfa none kubura ko gihe nkundikiremwa muntu reka abantu mbimure mbahereza ahandi siko biri uwo mushoramari yakiza kuba kunze rubanda yari kuza akashyira izo nyubako niba ari gukunda rubanda niba ari ukwanga ko abantu bagwa aho hantu
noneho bagashyira icyo gikorwa cy'iterambere niba ari za rigori baca niba ari miringoti baca niba ari biki bakabihashyira kwa ngo abantu bahature neza da kugira ngo mwambuye abantu uyu munsi abantu nta bwenge bafite mujye mumbwira niba tuyobowe n'abantu batekereza uko mujye mumbwira namwe niba twifitiye abantu batekereza uko ariko badufata kwambura abantu witwaje ko ngo hafite izina ribe yari umusaza numvise mu kiganiro cyatambutse mu masaha yashize avuga ati none se ati uwo mushoramari yagiye ku Kabeza ko ariho heza babwiza ukuri ubusaha ntitwa ku Kabasazi abantu bose barasaze mbabaze yahantu hiswe ku Kabasazi abantu bose bahita basara babwiza ukuri ari ibintu bimbabaza nkabura ukuntu mbigira nuko ngo Kangondo rero ikintu igomba gukorerwa ni igice bavuze ko ningufu bazazishyiraho nicyo yasobanuye leta inyaga ibi rero niko byahoze mu butegetsi mujye mushimira abantu bagize icyo bakora muri 59 buriya baraturuhuye mwibaze uko kera byari bimeze nta muntu n'umwe ufite ijambo nta no kuba ngo amategeko ariho nta no kuba ngo isira bibona nta maradiyo nta biki nta matelefone mwibaze icyo giko byari bimeze niba ingufu zigomba kujyaho mwibuke neza inkotanyi zikigera mu gihugu ikintu cya mbere zabanje gukora iterabwoba rega hari ibintu njya mbabwira bamwe bakagira ngo ni ibiki gyewe inkotanyi zankubise inkoni ijana na mfite imyaka 14 zikinjira umuntu ushobora kwibwira kabone na mama kabone na nyirakuru wa mama nande na Yezu na Mariya ntibashobora n'umunsi n'umwe kunyumvisha ukuntu ushobora kuzumvikana n'inkotanyi icyo kintu muracyumva nabonye impfu bisha abantu mu magereza hariya ku isoko hariya kuri duwara mwibuke rero karamira Froduwara mubyibuke neza niki bakoze guhabura abenegihugu kugira ngo buri wese baza gutunga urutoki zana umutungo wawe bahite batwara zana umutungo bahite batwara icyo bakoze muribuka ko babashyize muri stade barabarasa bararikodinga kuri Radio Rwanda aho abantu bose bari kwa ngo babyumve ahuru byumve kwica abantu kibeho guhabura abantu ubu rero ahantu tugeze umuntu apfa rimwe avuka rimwe kandi gye Imana yandinze niyo yatumye gye mfite ukuntu kwanje nabayeho mu muryango wanje buri wese nshaka kumubera amayobera byanze bikunze nasezeranye n'Imana n'umutima wanjye ko nzapfa ngwana uburenganzira bwanjye ntabwo narimbuze ibintu byo gukora muri Amerika birahari byinshi cyane nakuburira umuntu ngatunga natera irangi nkabaho nakora imodoka nkabaho natwara taxi nakora ibyanjye bisanzwe najya mu ishuri nkiga ariko ntibinkundira kubera iki kubera abo bashenzi ntabwo nshobora kumva igihugu cyanyibarutse abantu babaye nk'intama ngo nkomeze nigire murambi yasa harabo bitagize icyo bibwiye harabamaze kubyemera mu mitwe yabo mbona bagenda nkabona nta n'ikibazo hari n'abazi ko bitabareba turatandukanye rero mwibuka iterabwoba ryagiye rikorwa kugira ngo abantu barekure abantu batinye basingize bene abo bantu rero bahita bagira ubwoba ako kanya ni nabo ba mbere bahita bayoboka bagatangira gutanga abandi
abamukurarinda muramwibuka ko mukurarinda ngo niwe ngira ngo ku dossier ya Ingabire Victoire ngira ngo niwe yamwambitsi bara mukatiri yo myaka yose yakamama gukoresha abantu biciwa babo kugira ngo wowe ucejeke ntiyagira ikintu uvuga muzababona abantu biriko babyinisha nk'abasazi base barabishe miryango yabo baratsembye aho bantu nibuzasanga akenshi bashikoye babaye za nkotanyi zimeze nk'abamporiki abo nibuzasanga bari gukoreshwa na FPR inkotanyi abafite abaho bafunze tekereza nka buriya ufashe nka se wakimuka mubwira ngo najye gusingiza FPR ibaze ubonye nk'umuntu wo muri Kangondo cyangwa bari abantu bose bimu bakubwiye ngo batoye FPR mu matora ijana ku ijana nguko rero uko bagiye bateramo abantu ubwoba kugira ngo wowe nubibona ubundi uhite ugira gute uhite wibwiriza noneho iki ndakibabwiye Kangondo ubwo bababwiye ko ningufu zizajyaho bashaka kubicamwa abantu abo bashikama Jean Dodier nabandi ba Fabien nabandi kugira ngo abandi barebereho ba bandi bagerageza kuvuga nibo bashaka gukorera ubugome kugira ngo bizitwe ko bari baragumuye abandi babanyabwo bahite bacejeka nibongere kuvuga none bavuga ati reka twebwe nta kibazo twari dufite rwose bajye no gushima nayo mazwe ko amazi ari meza ibyo biraro bagiye kubashyiramo hakenewe izindi ngamba hakenewe izindi ngamba kandi zikomeye bya bindi mujya muvuga mu cyongereza ngo ziri serious ubu nagutinya umwicanye isi ntibibona aba bakoresha niwe bakingira ikibaba maraporo batanga buri munsi ntibayasohora mwibuke neza ko abantu bakoze genocide irenze urugero bica amamiliyoni y'abantu baracyarabera imbere ya y'ibi bihugu y'ubumwe bw'ibihugu by'Iburayi hano mu burengerazuba iki n'ibiki kubera ko babikora mu nyungu z'abagashaka bo hake gashaka bo hake nawe afite imunye akavuga ati aba bantu nibamara kurakara bazabica niyo mpamvu ubona imiryango yabo yose iba hanze imitungo yose basahura ibano ntabwo tugomba kuzirikwa n'abacu bafunzwe bishwe bagize gute simvuge no inyuma yacu hari urundi runganwe ruzaza simbizi niba muri kunyumva ikiro nicyo kibazo umunyafurika afite umuntu akakwicira ukarebera uko nguko kandi nawe afite uwe wakwica hari ibintu tugomba kuvamo yasi yo kuvuga ngo yango niyo mpamvu idini ryatugize nabi umuntu akwiciye umuvandimwe uraho urarebereye umupolisi arashe umuntu arashe wa kabiri hano rase undi mupolisi ubonye n'urwo rwego kugira ngo no polisi yitwararike neza umuntu araje gufungira umuntu kukamama nta cyaha ntaki nta n'ubutabera witeze uri mpfumba surarize igihugu ntabwo gishobora guhinduka n'umunsi n'umwe dukomeje kubaho uku nguku ntabwo igihugu bazagitwara uko bashatse ntabwo bidusaba intwaro nyinshi cyane cyangwa ibintu biremereye Okay. None umwanzuro jewe kuri ibi bintu mba mvuga. Iyo wumvise umuntu kubwira ngo ushyikirane na FPR. Uwo muntu abazi FPR cyari cyo. Wenda se tuve muri ya diplomasi yawo ko bavuga ati imishyikirano twanditse amabaro twagize gute. Ariko ibi bintu mita mbibonamo ese ni umugabo bari gutanga wenda se kugira ngo amakungu abone ko aba bantu ntacyo batakoze babasabye imishyikirano murayanga
FPR uko muyizi yigeze ishikirana mu mwanya wo gushikirana na leta ya Habyarimana bakoze iki atubwo mu byemeye reka tubiburizemo tuhanuriye indege twica abatutsi ibyo by'imishikirano karagatego bari bateze kugira ngo barebe ko Habyarimana yabyemera babyemeye ati baratuvumbuye reka dukora ibi byose byari mu migambi yaba bayengerazuru na bintu byo kujya twirirwa duta umwanya rero ngo FPR uzashikirana na FPR gute wayihombeje iki FPR yahombye iki ushikirana n'umuntu uvuga ati uyu muntu ari kumpombya uyu muntu ari kuntesha umwanya ari kunyicira abanje ibyanjye inganda zanjye zahagaze none rero nintabyemera uyu muntu arangirira nabi ni abantu bemera gushikirana umuntu akajya hakarota n'umunyepolitiki ngo bari gushikirana na FPR mitande bankabana ko se aba ibyo bavuga barabize cyangwa se niya diplomasi yo kwango bari gutanga abagabo uratanga abagabo kuri nde ko uregare uregera ibya FPR imaze gukora mu mareta yose ari ku isi akakanya bose bakombye kuba bafunze ariko uwo bakorera ni umukoroni afunga mu maso Yo Trump avuga ngo America face mu mvike Niko yo Trump avuga ngo America first cyangwa akavuga ngo make America great again ongera ugira America igihangange wabikora gute ibyo rero hari ibintu ari kino mugomba kwivanamo impamvu FPR ikora biriya ni ukubera bazi ko neza mu bwenge bwacu no mu mitekerereze yacu n'ubumuntu bwacu tudashobora kwihora bazi neza ko ibyo bintu tudashobora kubikora from now akakanye muve mu bwo bucucu ubwo ndi mu buvemo niba FPR iteje akavuyo mu gihugu muga profitireho ntabwo byumvikana umuntu arakunyaze arakwiciye aragusahuye uje no kumupfukamira no ndumva utwo twonda atari two mbumbyemo ushobora kunyangiriza ikindi kintu nkakureka ako sinshobora kwibagirwa ariko ndasi umwana nyiciye umwana oya sinkubeshe abakurambere ntibanyemerera bakurambere ntibanyemerera ko nshobora gukora ubwo bugugu uko byaba bikozwemo cause sinakwihora uyu munsi cyangwa ejo ariko hirya y'ejo nakwihora kandi niko nteye unyamburi umuntu buzima cyangwa ukampombye ikintu mbona ko ni ikintu ki ikintu cyari kiziritse cyo ubuzima bwanjye oya ntabwo nge nshaka kujya mbabeshya ikintu cya mbere tugomba kumenya ni kimwe umuntu uhereza intwaro FPR ni umunyamerika niwe uba training niwe ubahereza amafaranga yo guhemba abasirikare keretse niba bagiye kuyahagarika ariko mugiye bikimeze uko nguko muve muri ibyo bintu self defense nicyo kintu cya mbere umunyamerika kiri imbere gutashobora kugushumurira himbwa ufite inkoni hari ikintu ndashobora kukubwira ntabwo nshobora kujya kurinda inyungu za Amerika gemako inyungu za gakondo yanjye ziri kwangirika
aturi kunegurira umuzi mu mundara ntabwo mbayeho kubera abo mbayeho kubera uhoraho yabyemeye kandi nanga ibintu by'uburyarya hari n'umuntu adashobora kuvuga ijambo Amerika mu kanwa akavuga ati ati banyirukana no n'uburenganzira bwanjye je nababwiye ikintu mbona kimwe dukwiriye gukora nta kindi nuko ubwoba bw'amafuti tugomba kuburambika hasi ubwoba bw'amafuti tugomba kuburambika hasi ntabwo dukomeza kurebera umuntu akwambika ikintu cya genocide utazi iyo biva niyo bijya umwana weje mu gitondo wavutse je umuntu wari uraho uri nyangamugayo kubera ko uri wa musopu bakwambika icyo kintu kwango bakuzibye ibintu rero aho nzaba ndi hose nyihumeka nzabivuga kandi byo nshoboye nzabikora ikintu rero nababwiye umuntu wese uzi ko ari munsi y'imyaka 45 itoze gukoresha intwaro yose ibonetse aho uri hose isi ntacyo bibwiye isi rafata bicanya akaba ari kiri imbere ko ari abantu bakarorera ibyo ntabwo ari je ubatoza kwirwanaho ubona ko ntacyo amaze ku isi ko amaraso yashobora kugendera ubusa nakomeza tunura amaso ni wanjye byaratunganye zineza ko ntawanya huko nguko ntabwo ngiye gutinda rero kamba shakira karirimbo k'umukunzi wanjye karasiraye mable shitani ubundi murantunga aho ngaho reka ndebe umukunzi wanjye karasiraye mable ubundi noneho mbasezereho kubera ko natinda hano ga bwakeye nagize kundi munsi ubwo naho ejo cyangwa se uyu munsi mu masaha aza kuza ndonse akaryo mugira amahoro y'Imana ari umukunzi wanyu makoreka mbasezeze aka karimbo ka karasirai mable ngo shitani where you can surf without getting fish. Muranunga. There's no place. Muranunga, rikanze ndebe ako karirimbo kumuvandimwe. Amen. Alleluia. Ushitura benshi utangira shuguri utangiye ubukinduzi umenye uriwe wibagirwa bagufashije utubiba mu munyangire shitani we nawe uzagukumbura Nawe uzakumbura. Watangije akanduye, utangiza agafuni, utugira imfubyi, utugira abapfakazi. Ukoresha igitugu, utubiba mu bwoba, ucecekesha rubanda. Nawe uzakumbura. Watunyaze gakondo, uhanike imisoro, bamura basenyera, abandura bafunga. Ukoresha kwatuze, wongera ubushomeri, wimakaze ishimutwa.
kuzagukumbura wigeze intama kandi uri kirura